yongeye kubaha ikaze kuri Genesis TV Canal Plus 387. Uyu rero ni wa mwanya w'ikiganiro G-Trick tuba twabateguriye kuganira n'umuhanzi tumubaza ibibazo bitandukanye asubiza mu gihe cy'amasegonda make. Reka rero uwo twatumiye uyu munsi nawe abibwire. Yo, it's your church boy Rats at Nature in a deep place. I'm happy to be here. Nkuko rero mubyumvise turi kumwe na Rataja cyangwa se Columbus umenyerewe mu ndirimbo za gospel zo guhimbaza Imana. Reka rero dutangire tumubaza ibibazo twamuteguriye. Ugiye kunsubiza ibibazo bitanu, urajye unsubiza uko ubitekereza n'uko ubyumva mu gihe gito gishoboka cyane. Ikibazo cya mbere, uheruka guseba ryari, byari byagenze gute? Mperuka guseba icyo gihe nari nagerageje, nari maze iminsi niga ukuntu banywa itabi, so ngerageza kunywa ganja ntiyakora neza, ndababwira ngo bampe kanyanga nyweye. Rero bihana biba bibisana ahantu hose hari umwenge, numvaga hari guca umwotsi, numva ngiye guturika. Ubwo abantu babona ntangiye kubira ibyo twasangiye, aho umuntu araza kuturaburiza nitumureka banjyana muri dushami naho amazi. Icyo gihe narasebye cyane bikabije, n'iyo ngubu ntabwo nakogera niyo numvise umwuka uri kure w'itabi cyangwa ganja bingwa nabi cyane. Umuntu ashobora guhita yibaza se kubera iki washatse kubigerageza, ni inshuti cyangwa se? Yeah, inshuti of course. Okay. Yeah. Yeah, Joy, reka nkubaze nange ikibazo rero hano. Umusore uri sexy kuri wowe aba ameze gute? Aba ameze nkawe. Ntabwo nzi uko meze jyewe, ugombe udekriva mu madetayi. Umusore uri sexy aba ari umusore ushinguye, uri propre of course, usa neza. Kuba propre ni kuba agaragara neza, yes, afite isuku. Ya, ndumva ari ibyo. Aba asa nkawe muri make. Ya, ikibazo rero cya kabiri ni abo mu rugo babyumve babe bategura inkwano. Bajye gufata mu rukongore tujye gusa. Ya, ikibazo cya kabiri kiravuga ngo ni uwuhe muntu wabeshye kuva bwacya? Ni ukuvuga ngo uyu munsi kuvaho bwacya, ni uwuhe muntu wabeshye kuva bwacya, ubeshye iki? Ntabwo ntigeze mbeshya na gatoya. Utabeshye? Na gatoya ntabwo nigeze mbeshya. Kuko umuntu twavuganye twari dufitanye gahunda yari ntabwo wisha amasaha yari yakoze, ntabwo nisha amasaha, nahagereye ku gihe neza cyane. Ntabwo nigeze mbeshya. Ya, Imana iguhaye ubushobozi bwo kwihindura ikintu kimwe ku mubiri wawe, wahindura iki? Nahindura intoki zanjye. Kubera iki? Kubera ko ni ngufi, ntabwo zifite inzara ndende nk'abandi bakobwa. Nahindura intoki. Ikibazo cya gatatu, igane inyamaswa ebyiri uko zivuga. Inyamaswa ebyiri uko zivuga, zo mu rugo cyangwa z'imusozi? Izo ari zo zose. Okay. Ma. Ubwo ni ihene. Ihene ni. Ihene ni. Okay. All right. Ndamutse nkubwiye ubu ngo tubane mu cyumweru kimwe, watekereza iki? Njyewe nawe tubane mu cyumweru kimwe. Natekereza iki? Nta kintu natekereza kirenze gutekereza impamvu umbwiye ngo tubane. First of all, this is my first time mpuye nawe like guhura gutya. So ubimbwiye none aha ngaha, I'll be like kubera icyo umbwiye ngo tubane. Ikibazo nibaza ko aha ngaha ikibazo uko kimeze ni igihe mwaba muri inshuti n'umuntu agahita avuga ati one week wedding wibaye, wahita utekereza iki rero? Duhuye within one week ugahita umbwira ngo tubane, nyine wumva mwabaye muri courtship mwabirangije, agahita akubwira ati one week tubane. Ubona nk'ubu ngubu dufite opportunity yuko hari few expenses z'ubukwe, wahita utekereza iki? Natekereza ko yifuza ko mbana nawe kubera ko ankunze. No, turi impamvu ihari, urumva kujya muri covenant 15 no muri church 30, wahita utekereza iki? Ntabwo natekereza kubera ko
umubare w'abantu babaye muke cyangwa se what he's going to spend ari bike natekereza ko mbwiye ko tubane kubera ko yumva ashaka ko tubane nkuko yabinsaba ikindi ikibazo cya kane ministri w'ubuzima w'u Rwanda yitwa gute ndamubona isura ni mwiza ni mwiza bo muri ibi bihe umva impamvu ari umuministri wa mbere agakwiye kubuza umva impamvu uri ngizi na natangiyibuka ariko reka nze mwivugireho basi ni mwiza ari handsome mbona ko ari umupapa mwiza ashobora kuba ari nakuru cyane ashobora no kuba asabana cyane bwana ministri mumva wari Nacyo muraza kubidilinga hagati yanyu we na minisitiri. Oya, minisitiri ambabarire. Ndamubabarire rwose. Nasi sinambwiye ko ari ubwiza agiye ndamukunda. Nabyo nta kibazo. Ya. Oke. Ikibazo cyanjye cya kane. Havuyemo mu maso. Ni ikihe gice kindi ukunda gutindaho wireba mu ndorerwamo? Havuye mu maso kibuno nase urataninga ukireba ugahindukira buri kanya of course iyo wihengetse uba uri kureba parti ku ruhande yego niyo handi ntinda usibye mu maso kubera ko nkakunda cyangwa nuko nawe wumva ko hari n'abandi bakunda oya well of course ntago ngenda ndeba bari kundeba inyuma ariko ngenda ariko tuba wumva ko electric eyes ziri hariya ku ruhande zikure no ngenda hakunda personnellement ntitaye ku byo abandi bakunda okay so the last question nge nawe ngewe nawe dufite intoki n'amano bingahe ukubye kabiri okay 40 intoki nawe dufite intoki zinga ukubye kabiri intoki n'amano ukubye kabiri 48 come on you have 20 I have 20 then plus it's 40 ni 2020 ni 40 ni dukuba ni 48 dukubye kabiri okay Mungire nibyo? Ya nibyo. 48, right? Yeah. 40. Yeah. Mungira ibintu bitatu wakenera cyangwa wakora mu gihe waba witegura kujya mu kwezi kwa buki. Ibintu bitatu. Icya mbere ni imyenda. Icya kabiri Vose imyenda ijyana n'inkweto ngo nange kuvuga imyenda y'inkweto. Na hantu nzaba ndi ariko ntekereza ko niba tugiye mu kwabuki ubwo tudeja twarangije kumenya aho tugiye imyenda inkweto ndumva ari ibyo gihe icya gatatu ntacyo nabonye n'icya kabiri wakivuze wabonye kimwe ni imyenda n'inkweto nibyo natindaho cyane na napare basi akaba of course urumva iyo mugiye kujya muri honeymoon byose mu mwari bitego ngewe ku giti cyanjye bino natekereza aho cyane imyenda of course look yeah wow mwakoze cyane rero mwabibonye uko twagiye tubazanya ibibazo ni G-Trick mukomeze gukurikirana n'ibindi biganiro Genesis TV ibategurira ngiye ndukuze umutesi Joy Monique